mbaye ikaze kuri Mukire Entertainment. Uyu munsi reka turebera hamwe inkuru y'ubuzima bwa Buddha. Uyu ni umugabo washinze idini rya Buddhist. Inkuru y'ubuzima bwe irimo amasomo ahambaye y'ubuzima nawe wayigiramo bityo ukabasha kuba mu buzima bwiza kandi butekanye. Nabahaye ikaze. Nitwa Mr. Sam, niba utarakora subscribe hano kuri Mukire Entertainment, uyu ni umwanya wo wakora subscribe. Reka turebera hamwe inkuru y'uyu mugabo washinze idini ry'aba Buddhist. Inkuru ye iratangaje kandi irimo amasomo akomeye y'ubuzima, imyumvire ndetse n'imitekerereze ye byafashije abantu benshi cyane, dore ko kugeza ubu ngubu akurikirwa n'abantu barenga miliyoni 500 mu bihugu biri hirya no hino ku isi, bose bakurikira imyumvire yazanywe n'uyu mugabo Buddha biciye mu idini rya Buddhist. Tudatinze reka duhere kuri chapitre ya mbere mu nkuru y'ubuzima bwe ivuga ku buryo uyu mugabo yavutse ubuzima bwe akiri muto. Turakomeza turebera hamwe uburyo yabaye ingimbi, uburyo yakuze n'uburyo yashatse n'uburyo yapfuye. Ibyo byose birimo amasomo ahambaye y'ubuzima. Niyo mpamvu iyi video ukuriye kuyumva kugeza irangiye kugira ngo ntihagire isomo na rimwe regucika. Uyu munsi tugiye kujya muri Buddhist meditation. Ni umugabo udasanzwe, niyo mpamvu natwe twahitsemo kumugarukaho hano kuri Mukire Entertainment. Uyu mugabo yavukiye mu bwami, yakuze ari nk'igikomangoma atazi ko ibibazo biba hanze. Ibyo byose ibintu byo mu buzima bwo hanze akiri umwana, amateka agaragaza ko yabayeho mu buzima bwiza butarangwamo ikintu kibi icyo ari cyo cyose nk'uko wabitekereza. Iyi nkuru tuyihereye ahantu hamwe mu bwami bwitwaga Lumbini, mu gice cy'ubungubu ni mu bihugu bya Nepal hafi n'Ubuhinde. Aho ngaho niho uyu mugabo yavukiye, mu bwami bwitaga Lumbini. Ubungubu ni muri Nepal y'uyu munsi. Uyu mugabo, uyu mwana yaravutse, avuka ku mubyeyi we w'umwami ndetse na mama we umwamikazi, birumvikana. Uyu mugabo yavukiye ibwami, akura areba uburyo ubwami babumeze, akurira mu ngoro y'umwami. Ni umugabo bigaragazwa ko atigeze ahura n'ibibazo cyangwa se ngo arebe ubuzima bubi abantu bo hanze babagamo akiri muto. Uyu mwana bamwitse Siddhartha Gautama. Aya niyo mazina yiswe ubwo yavukaga, Siddhartha Gautama, ndetse yari igikomangoma, yakuze nk'igikomangoma yibera mu ngoro y'ibwami. Papa we yifuzaga kumurinda ikibi icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyahungabanya umwana we. Yizeraga ko ari byo bizamufasha kubaho mu buzima bwiza bityo ntihagire ikintu na kimwe kimuhungabanya. Bamwitse Siddhartha Gautama, akurira ibwami. Mama we bamwitaga umwamikazi Maya, bategekaga ubwami bukomeye cyane bw'icyo gihe ndetse bw'igihangange. Uyu mwana yakuriye ibwami. Mu kintu papa we yamutoje ko agomba kwibera ibwami ndetse agakura abona ko ibintu byose ari byiza, birinda kumwereka ikintu kibi icyo ari cyo cyose aho cyava kikagera, kuko papa we yifuzaga ko umwana we yazakura nyine nk'igikomangoma, nk'umuntu wese wakuriye ibwami, nyine nta stress, nta bindi bintu byinshi mutesha umutwe, nk'umuntu nyine ugomba gukurira ibwami, kajya kora twitozo bamutoza, yiga n'utundi tuntu turi aho ngaho, atembera mu busitani, areba ibyiza by'ibwami, abona abakozi be bamwitaho, abakozi b'ibwami. Ibyo byose ni ibintu yabonaga buri gihe, arinda akura agera mu myaka nka 10 y'ingahe yose uyu mugabo atarahura mu buzima bwe n'ikintu kibi, cyangwa se ngo aze kuba yahura n'ikintu ngo abone ko ari kibi, cyangwa se ngo abone ububi bw'ubuzima bwabaga hanze mu bandi baturage basanzwe batari ibwami. Ariko uyu mugabo yagize amateka atangaje kuko yabaye umwe mu bamurikiwe badasanzwe binyuze mu myigishirize ye, ndetse yafashije no guhindura isi mu buryo budasanzwe. Ariko nk'uko tumaze kubyumva, uyu mugabo yakuriye ibwami atazi ikibi mu buzima bwe, yibera ibwami nk'igikomangoma, abakozi bamwitaho, abantu bose bamwitaho, akunzwe, yerekwa urukundo rw'ababyeyi bombi, ndetse ubuzima bwe mu by'ukuri bwari bumeze neza cyane. Bamwita Siddhartha Gautama, yambara neza, buri kimwe cyose akeneye ibwami akibona mu buryo bwihuse kandi bumworoheye, bityo yibera mu buzima
twakwita nk'aho bwari nka paradizo ku isi. Ariko uyu mugabo hari ikintu kimwe yajyaga yibaza atekereza ati ese inyuma y'izi nkuta z'ibwami abantu baho bameze bate? Ibyo ni ibintu yahatirije papa we ko yazajya kubireba, ariko papa we akajya agenda byanga kuko ntabwo yifuzaga kuzabona umwana we abonye imibabaro y'abantu babaga inyuma y'inkuta z'ibwami, kuko ubuzima nyine birumvikana bw'abaturage basanzwe ntabwo bwamera nk'ubw'umuntu wibera ibwami. Ariko kera kabaye papa we yaje kumwemerera gusohoka inkuta akajya hanze akareba uburyo ubuzima bw'abantu hanze y'ibwami buba bumeze. Uyu mugabo yaratunguwe cyane, we yari yaramenyereye ubuzima bwiza, abona buri kimwe cyose, atazi ngo kurira niki, atazi ngo inzara ijyana ite, atazi ngo kubura imyenda, atazi ko abantu basaza, atazi ko urupfu rubaho, ibintu byinshi uyu mwana we yari yarakuriye mu gipangu kabisa ibwami nk'igikomangoma, ku buryo nta bundi buzima bw'inyuma hanze yabonaga. Gusa reka turebere hamwe mu by'urugendo yakoze rwaje kumugira Buddha twamenye kugeza na n'iyi saha, Siddhartha Gautama. Icyo gihe niko yitwaga mbere y'uko atangiza idini rya Buddhiste. Uyu mugabo nyuma yo gusohoka umugi yabonye ibintu bitangaje cyane, ibintu atari yarigeze abona mbere na mbere. Bwa mbere uyu mugabo akigenda, papa we yamwemereye gusohoka ibwami ngo ajye kureba imibereho y'abantu baba inyuma y'ibwami, asohokana n'umurinzi we. Bakigera hanze uyu mwana yabonye umugabo ushaje cyane ari kugendera ku kabando, yunamye nyine nk'umuntu ufite isura ikanyaraye inaniwe, kandi afite n'uruhu rukanyaraye rwijimye nyine nk'umuntu ushaje unaniwe, ari kugenda ananiwe. Uyu mwana Gautama yari gikomangoma, yarebye uwo musaza arumirwa cyane, abaza umurinzi we ati uriya muntu yabaye iki? Umurinzi we aramusubiza ati uku niko bigenda nyine, twese niko bigenda, turakura turavuka tugakura tugasaza tukazagera igihe nyine ubuzima bukarangira. Umwana yaratunguwe cyane kuko ibwami ntabwo yari yarigeze abona undi muntu wese unaniwe, ufite intege nke, wananiwe no kugenda w'umusaza. Ibyo byose ni ibintu yarindwaga, ariko nabyo biri mu bintu byamutunguye cyane. Abaza umurinzi we aramubwira ati ibi ni ibintu biba kuri buri umwe wese, kuko umuntu aravuka agakura agasaza. Uyu mwana byaramutunguye cyane. Barakomeje baragenda, bakigera imbere gato babonye umuntu wari uryamye hasi. Siddhartha abaza umurinzi we ati uriya muntu ninde? Nuko umurinzi we aramubwira ati uriya muntu ararwaye, ni umurwayi. Ibi ni ibintu nabyo bibaho mu buzima, umuntu ashobora guhura n'uburwayi runaka bukamunaniza, yewe akabura n'imbaraga zo kuba yagenda. Ibi nabyo ni ibintu byatunguye uyu mwana w'igikomangoma wiberaga ibwami, atazi ko ibintu byo kurwara bibaho, ibintu byo gusaza bibaho. Ndetse barakomeje bagera imbere, abona umuntu wasabirizaga. Nabyo biramutungura cyane kubona umuntu uri gusaba, kuko nabyo ntabwo yumvaga ko ari ibintu bibaho. Ndetse mu rugendo rwabo barakomeje bagera ku irimbi. Uyu mwana abaza ibyabereye aho hantu, nuko umurinzi we aramubwira ati iri ni irimbi, abantu barakura bagapfa, cyangwa se abantu turapfa nyine, ubuzima bukarangira, buri kimwe cyose kigahinduka, ukibagirana nyine, bakagushyingura ugasubira mu itaka. Ibi byose biri mu bintu byatunguye uyu mwana Siddhartha Gautama. Aratunguye, agenda abaza umurinzi we ati ibi nibyo bintu biba inyuma y'inkuta z'ibwami? Ibi ni ibintu atari yarigeze atekereza ko bibaho. Gusa uru ni urugendo yungukiyemo ubumenyi bwinshi cyane, ubwo yemererwaga na papa we gusohoka ibwami ngo ajye kureba indi mibereho y'abantu babaga batuye inyuma y'ibwami. Ibi byamukoze ku mutima cyane, atangira yigira inama yo gushakisha ukuri k'ubuzima. Mu rugamba rwo gushakisha ukuri k'ubuzima rero, ibi nibyo byaremye Buddha twese tuzi, Buddha w'umumonke waremye Buddhiste. Ibi bintu byose ni ibintu byamuforomye cyane, nyuma yo kugira inyuma y'inkuta z'ibwami akabona ko ubuzima hanze buba bukomeye cyane. Nk'umwana wari warakuriye mu gikoma cy'avoka, ni nk'uko ab'iki gihe babyita, yaramaze kubona ko ubuzima buba butoroshye.
ubuzima bwe yari asigaje yabuhariye gushakisha ukuri k'ubuzima. Yasize amafaranga ibwami, nta muryango, ibyo byose yiyemeje kuba yabisiga n'umuryango we n'ibwami n'ibyubahiro by'ibwami byose akabisiga ngo ajye gushakisha ukuri k'ubuzima. Uyu mugabo yaratuje, ndetse uyu mugabo ubwo yavaga muri urwo rugendo agarutse ibwami, papa we yabonye ko umuhungu we yahindutse cyane. Umuhungu we yari yarahindutse, yaramaze gucengerwa n'amasomo y'ubuzima, yaramaze kubona ko ubuzima hanze nyine ari ibintu biba bitandukanye nuko we yatekerezaga ko abantu bose bari babayeho nk'uko nawe yari abayeho ibwami. Uyu mwana yagarutse yarahindutse ku rwego rugaragara cyane. Yirengagije ibyubahiro byose byabaga ibwami, yiyemeza kujya gushaka ukuri k'ubuzima. Ukuri k'ubuzima, kubaho mu mahoro, mu bwigenge, ndetse n'ukuri k'ubuzima muri rusange, ku buryo ayo masomo yafasha abantu guhangana n'imihindagurikire y'imibereho yabonye hanze ubwo yavaga ibwami aza hanze gutemberana n'umurinzi we, ubwo yabazaga papa we ngo ajye kureba ibibera hanze y'ibwami. Siddhartha Gautama. Iki ni nk'igice cya kabiri, ubwo uyu mugabo noneho yatangiraga kujya gushakisha ukuri k'ubuzima. Yasohotse ibwami atangira urugendo rwo gushaka ukuri k'ubuzima. Nta kintu yigeze ajyana, nta byo kurya, nta mpamba, ndetse nta n'ikindi kintu nk'amafaranga yitwaje n'ibyubahiro byose yarabisize ajya gushaka ukuri k'ubuzima. Yavuye mu mujyi w'ibwami, asiga amazu meza, ibyubahiro byose, asiga umugore we mwiza n'umwana we, ibyo nabyo turaza kubigarukaho. Ajya gushaka ukuri k'ubuzima, ari nabyo byamugirije ku guhimba cyangwa se imyumvire y'ababudiste bazwiho kumedita, ndetse bagahangana na buri kimwe cyose gishobora kubabaho mu buzima, ugasanga ubuzima bwabo bubayeho neza cyane. Uyu mwana ntabwo yari yarigeze abona ibintu bijyanye no gupfa, kurwara, ibibazo by'ubuzima, babura ibyo barya, inzara. Ibyo byose byamuteye kujya gushaka ukuri k'ubuzima. Ni igice cya kabiri. Yagombaga kubona ibisubizo by'ibibazo byose yibazaga, rero ari nabyo byatumye uyu mwana afata urugendo rwo kujya gushaka ukuri k'ubuzima, nyuma yo gusiga ubwami ndetse n'ibyubahiro byose by'ibwami. Siddhartha Gautama mu mutima we ntabwo yiyumvishaga ukuntu ubuzima bwaba bumeze gutya. Byanze bikunze yatekerezaga ko hari impamvu nyine ubuzima bumeze uko yabubonaga, n'icyo ashobora kuba yakora kugira ngo agire igihinduka. Yasize umugore we mwiza yakundaga, umugore we yitwaga Yasodhara, ndetse n'umwana we w'umuhungu yitwaga Rahula. Yarabasize asiga n'ibyubahiro by'ibwami ajya gushaka ukuri k'ubuzima. Ese uko kuri k'ubuzima wambaza ngo yarakubonye? Yasize umugore we mwiza Yasodhara ndetse n'umuhungu we ajya gushaka ukuri k'ubuzima. Siddhartha mu kugera hanze yabonye ko ubuzima butandukanye n'ibwami. Inzara yaramuryaga, ndetse imbeho ikamukubita, akabura harara. Ibyo byose ni ibintu yatangiye gucamo nk'abandi bose, ndetse atekereza ko n'ubuzima bwe nawe igihe cye kizagera bukarangira. Ibi byose nyuma yo kubireba byatumye atangira kumara igihe kinini yibera mu mashyamba, atekereza atuje, areba ukuri k'ubuzima, yicara afatira umwanzuro buri kimwe cyose, ndetse buri bimwe byose byamubagaho abyakira. ibije akabyakira, ibigenda bikagenda, ariko we agaharanira kuba yagira amahoro yo mu mutima. We ikintu yabonye agomba kugwanira ni ugutuza ibitekerezo bye bikajya hamwe, akirinda gusandaguza intekerezo ze mu bintu byinshi bitandukanye, ahubwo akihatira gutekereza ko ukuri kwa buri kibazo cyose yakwibaza kiri mu mutima we. Mu minsi myinshi yabaze mu mashyamba yaboneyemo ukuri k'ubuzima. Ese uko kuri k'ubuzima ni ukuwe?
ibyo byose turakomeza tubirebe ni amateka y'uyu mugabo Buddha cyangwa se Gautama. Ukuri yabonye nukuwe. Buddha yavuye ibwami afite imyaka 29 ubwo yajyaga gushaka ukuri k'ubuzima. Icyo gihe yari gikomangoma asiga umugore we n'umwana n'ibyubahiro by'ibwami, ndetse yamazeyo imyaka myinshi cyane igera muri 20 ashakisha ukuri k'ubuzima. Yibereye mu mashyamba akora meditation, buri kimwe cyose akibona mu buryo bwiza, ndetse imyumvire n'imitekerereze ye ikaba ifite isuku kuko yakundaga umutuzo udasanzwe. Ibi nibyo byaje kuvamo icyo bita Buddhiste cyangwa se kumedita, kwicara ugatuza hanyuma ugasohora umwuka ukongera ukawinjiza gake gake, ugasohora umwuka uwinjiza, cyane ko yiberaga mu mashyamba areba ibidukikije, nta rusaku rw'abantu. Yamaraga amasaha menshi ari wenyine, abona uburyo ubuzima bugoye, abona buri kimwe cyose kiba mu buzima, abona uburyo abantu tuvuka tugahatana, tugarwana, tugahanganira iby'isi, buri wese afite ingamba zo kugera kure, zo kuruta abandi, ariko mu by'ukuri ibyo byose bikaza kurangira n'ubundi amaherezo yacu hafi ya twese abaye kimwe, kuko iherezo ry'umukire n'umukene ibyo byose Siddhartha Gautama cyangwa se Buddha yabonye ko n'ubundi amaherezo arangira twese dushizemo umwuka. Ibyo byose byamugijije ku kuri kwaje kuvamo itorero cyangwa se idini y'imyemerere ya Buddhiste. Uyu mugabo ubwo umunsi umwe yarimo amedita, inzara yaramuriye. Mu kumurya uyu mugabo yabonye umukecuru waje amuha amata y'umuceri. Uyu mwana atangira kuyanywa, yabonye ko bya byubahiro byose yagiraga by'ibwami bujya ntacyo byari bikivuze. Buriya ibwami buri kimwe cyose yaragishakaga agahita kibona, abayeho nk'umwami nk'igikomangoma. Ariko uyu muntu wamuhaye amata y'umuceri yaramushimiye cyane, ariko yaranayanyweye amugwa nabi, bitewe nuko n'umwana nyine wari warakuriye ibwami, atazi ngo abantu banywa ibiki bitandukanye n'iby'ibwami, kuko we yanywaga ibintu by'ibwami gusa. Ariko ibi nabyo byamuviriyemo isomo rikomeye. By'ukuri nubwo uyu mukecuru wamuhaye amata atamuguye neza, ariko yashimishijwe no kubona hari umuntu wundi umwitayeho, ndetse abona ko ibyo nabyo ari ibintu bibaho mu buzima, ko ushobora kuba warya n'ibintu bikakugwa nabi. Yatangiye kujya afata igihe kinini akiyiriza cyangwa se ibyo bita fasting, akirinda kurya kugira ngo yite ku buzima bwe, ndetse abona ko no kwiyiriza cyane nabyo ari ukwiyangiriza, akajya afata n'igihe akarya. Ibyo byose yaje kubona icyitwa balance mu buzima. Niba ari ukurya uba ugomba kurya mu rugero, ukiyiriza mu rugero, ugashaka ibyo ushakisha by'inyungu by'agaciro mu buzima bwawe mu rugero, kuko ubuzima yabonye ko bugomba kubamo balance uko byagenda kose. Utashaka ibi mu ruhande rumwe gusa ngo ugire ibindi wirengagiza, hanyuma ngo uzibwire ko uriho ubuzima bwiza cyangwa se wibwire ko uriho mu buzima bw'ubutsinzi. Yaje kubonamo ikintu cyitwa balance, kubalancinga cyangwa se kugereranya buri kimwe cyose mu buzima. Yirwaga yicaye munsi y'ibiti ahumeka umwuka mwiza, akora meditation. Nyuma uyu mugabo yaje kubona umwanzuro, ari nako kuri k'ubuzima twababwiye kuva kare. Yaje kubona ibisubizo byose byavuye mu mutuzo. Iminsi 7 atuje yicaye amedita, arara amajoro byose akontorora imihumekere ye. Ibi byose yaje kubona ko ukuri k'ubuzima kugomba gushingira ku mitekerereze yawe, uko ibintu ubibona. Gusa ntitwabura kuvuga ko mu gihe Buddha yakoraga icyo twita meditation, yaje guterwa ni daimoni yitwaga Mara. Iri ni daimoni rikomeye cyane ryakundaga kumutera mu mitekerereze ye.
buriya abantu bakora meditation barabizi neza ko iyo ukora meditation ku rwego rwo hejuru ushobora kugira igihe cyo kurya ubona n'imbaraga z'ibitagaragara z'imyuka. Buddha nawe yahuye n'imbaraga z'ibitagaragara z'imyuka nk'umudayimoni witwa Mara ukundaga kumutera ubwo yabaga arimo medita, agusha imvura, amustressa kugira ngo nyine ave ku kigenderwa cyiwe, kugira ngo Buddha ave ku byo yari yaragambiriye gukora byose. Abadayimoni ntabwo babura mu buzima, ariko Buddha yavumbuye ko buriya uba ugomba gukora ndetse ukishyira ku murongo, ugatuza mu mutuzo wawe, niho ubasha kuba wahangana n'abo badayimoni kandi bose ukabatsinda. Muri meditation yakoraga, uyu mugabo yaje gusanga ko abadayimoni ari imyuka itagaragara kandi ibaho cyane, ku buryo nawe igihe meditation yawe yaba imaze kugera ku rwego rwo hejuru, nawe watangira kujya ubona imyuka itagaragara cyangwa se ibintu abandi batabona. Uyu mugabo ni umwe mu bamurikiwe cyane n'ijwi ry'imbere mu mutima we, ndetse ubuzima yaje kubona ko atari ngombwa twirirwa tujya tugwana duhangana buri gihe tuzunguza ibintu, kuko yaje gusanga ko hari ibintu mu buzima biba bigomba guhindurwa n'ibihe cyangwa se ibisubizo, cyangwa se igihe akaba aricyo kizagena ibisubizo by'ibibazo urimo uyu munsi, bitabaye ngombwa ko buri gihe ujya uhora wigwanirira, buri gihe ugerageza kuzunguza buri kimwe cyose kikugaragiye. Yaje gusanga ko mu mutuzo wawe, mu gutuza kwawe, ariho hashobora kuva buri gisubizo cya buri kibazo cyose wibaza mu buzima. Yaje gusanga ko muri wowe ubwawe utiriwe ujya gushaka ngo n'abandi bantu bo ku ruhande nabo ibintu byose wabyibonera. Hari amasomo agera kuri 4 uyu mugabo yakuye muri iki kintu bita meditation ubwo yari ari mu mashyamba. Isomo rya mbere, isomo ryo kuba wakwihanganira uburibwe bw'ibigaragara. Mu buzima duhura n'ibintu bitubabaza mu buryo buri physical ndetse n'uburyo burimo emotion, mu buryo bugaragara inyuma ndetse n'uburyo bw'amarangamutima. Ibyo byose ni ibintu yaje gusanga ko nta yindi ntwaro yagufasha kubyirinda uretse gutuza muri wowe, ukihesha amahoro muri wowe ubwawe, niho hari ibisubizo byose by'imibabaro ushobora guhura nayo itewe n'amarangamutima cyangwa se mu buryo buri physical. Ibyo byose bipfira mu mutwe mu gihe waba utabigenzuye neza cyane. Isomo urya kabiri, Buddha yaje kuvumbura ko mu kwifuza kwawe, niba wifuza ibintu byinshi cyane, ujye ubanza utekereze ko ibyo bintu hari ikintu byakumarira ndetse byamarira n'abandi. Ese ubundi ukeneye ibintu byinshi ngo bimare iki? Abantu turwanira ibyubahiro, nk'uko we ibyubahiro byose yabisize ibwami akigira gushaka ukuri k'ubuzima mu mashyamba. Nawe ukwiriye gutekereza, ese ibintu guhanira byose wumva mu by'ukuri bizagufasha iki, bigafasha iki n'abandi? Nusanga ari ntacyo, uzitonde utekereze neza, kuko naba ari ibintu byo kwishimisha by'ibyubahiro biraho ngaho bidafite ikintu bimariye abandi. Ibyo byose mu by'ukuri at the end of life ngo usanga nta kindi kintu nyine byari bivuze ku buzima bwawe. Irindi somo rya gatatu uyu mugabo yigiye mu mashyamba nuko yize ko buri kimwe cyose kiza kigatambuka. Niba waratekerezaga ko uri gihangange ukomeye, buri kintu cyose kirakura, abantu bakacyishimira, kikazamuka, kigashininga, abantu twese tukagisebura, ariko kikaza kikagenda kikazanibagirana, ubuzima bugakomeza. Niyo mpamvu rero nta kintu kampara. Iri naryo ni isomo udakwiriye kwirengagiza. Isomo rya 4, nyuma ya byose nyine birangira twese twitahiye. Iri naryo ni isomo utabura gusigarana mu buzima muri iyi nkuru y'uyu mugabo bita Buddha Gautama. Reka dukomeze n'andi masomo menshi cyane akomeye uyu mugabo yagiye abona ubwo yari muri meditation hariya mu mashyamba yo muri Nepal, mu bwami yari yaravukiyemo. Uyu mugabo
yize ko ukuri ari ikintu cyiza cyane mu buzima ndetse no gufasha abandi ndetse n'imyitwarire myiza, discipline. Ibyo byose ni ibintu yaje gusanga ari ibintu bishobora kuba byahindura sosiyete nini cyane. Mu gihe wumva ugiye guhindura sosiyete nini, ugomba guhinduka wowe, hanyuma n'abandi bakagenda bagendera ku mpinduka zawe cyangwa se imihindagurikire yawe. Impinduka wazanye zikaba zagufasha guhinduka wowe, wahinduka bigahindura n'abandi. Mu buryo bwo kumedita ugomba kureba ku ntekerezo zimwe gusa. Uyu mugabo yaje kuvumbura icyo bita Buddhiste, ndetse asanga mu by'ukuri icyo abantu tuba dukeneye mu buzima ari ubwigenge bwo gutekereza ikintu ushaka, kujya aho ushaka, kuba umuntu ataguhagarara hejuru ngo akubwire amategeko yiwe n'ibiki byose. We yemeraga ko isi mu by'ukuri ikiremwa muntu tuba twarayihawe n'umuremyi kugira ngo tuyikoronize. Ntabwo isi Imana yayihaye abantu kugira ngo bamwe babe abacakara b'abandi. Mu mitekerereze yawe niho hari ukuri kw'ibintu byose wirirwa wirukankaho ukeneye kumenya, buriya mu mutwe wawe niho biba byibereye. Ikibazo ni uko utajya wicara ngo utuze, uhumeke neza, ukore ka meditasiyo, winjize umwuka uwusohore kugira ngo ubashe kubona agakiza k'Imana. Uyu mugabo yari yaramurikiwe, yari umuhanuzi, yakurikiwe n'abantu benshi cyane mu bihugu kugeza ubu ngubu: Ubushinwa, Ubuhinde, Nepal, Ubuyapani. Ibihugu byinshi cyane mu majyepfo ya Aziya bikurikiza iyi myumvire ya Buddhist. Abantu benshi cyane barenga miliyoni 500 bishingiye mu gutuza, kugira balance mu buzima, ndetse no guhinga cyangwa se cultivate, guhinga imitekerereze myiza mu mutwe wawe. Yaje gusanga ko ibintu byose twirirwa turwana nabyo muri ubu buzima n'ubundi ari ibintu bidahoraho, biza bigatambuka byonyine, ko n'ubuzima bwawe ubwabwo nabwo buza bugatambuka, ubuzima bugakomeza, ku bandi ubwawe bwararangiye. Hari amasomo 5 discipline become member of his fantastic. Hari amasomo cyangwa se ingamba 5 zifasha abantu bagiye kwinjira muri Buddhiste: gukorera hamwe ndetse no gukwirakwiza imico myiza, ndetse kuba umunyakuri, kumvira umutimanama wawe, kuba wowe ubwawe, ndetse no gusangira ubumenyi, gufasha abandi. Ibyo byose bikagenda bihindura wowe n'abakugaragiye, bityo isi ikaba nziza, ukayisiga iri nziza kurusha uko wayisanze. Ukuri k'ubuzima gukubiye muri iyi nkuru y'uyu mugabo. Ukuri k'ubuzima yaje kuvumbura. Ubwo yabaga ibwami ntabwo yigeze abona abasabirizi, ariko amaze kugera hanze yarababonye. Ntabwo yigeze abona abasaza bagenda bananijwe n'umubiri, ibyo ntabyo yigeze abona. Ntabwo yigeze abona abantu bababaye bitewe n'inzara. Ibyo byose ni ibintu byamuteye kujya gushakisha ukuri k'ubuzima, ariko yaje gusanga ko ukuri kugomba kuba mu mitekerereze yawe, n'ubundi ntabwo wajya gushakishiriza kure yawe. Ukuri k'ubuzima kuri muri wowe. Ikibazo ni uko imyumvire n'imitekerereze yawe byose biba bijagaraye. Ntabwo wamurikirwa udafata umwanya wawe ngo utekereze, umedite, winjize umwuka uwusohore, ubundi ubone agakiza k'Imana. Uyu mugabo yari yaramurikiwe, yari umuhanuzi. Uyu mugabo ntabwo yigeze yibagirwa umuryango we, nubwo yamaze iyo myaka yose yibera mu mashyamba amedita. Buddha yaje kugarukira umugore we witwaga Yasodhara ndetse n'umuhungu wiwe witwaga Rahula. Yagarutse ibwami, ariko arundi wundi yarahindutse, ndetse afite n'abantu benshi basigaye bamugenderaho bitewe n'iri dini cyangwa se n'imyumvire ye yari yarashinze cyangwa se yari yaradukanye.
mu gushaka ukuri k'ubuzima n'impamvu abantu twirirwa turwana n'ubuzima ariko n'ubundi bikarangira dutsinzwe. uyu mugabo yari yaramurikiwe n'umwe mu bagabo bake ku isi babashije kuba bamurikirwa, harimo nk'intumwa y'Imana Muhammad, Imana imuha n'imigisha y'Jesu Kristo, ndetse n'uyu mugabo Buddha. Abantu muri bamwe mu bantu babashije kumurikirwa binyuze mu kuba baragiye bakitekerezaho neza, ndetse meditasiyo zabo cyangwa se gutuza kwabo bikaza kuvamo ukuri n'inyigisho zahinduye ubuzima bw'abandi bantu benshi cyane. Siddhartha Gautama cyangwa se Buddha yaje kuba umumonke. Abamonke ni bamwe bibera mu mashyamba, babaho nta mafaranga bagira, nta mugore bagira, nta bana bagira, nta sambu bagira, nta mazu bagira. Ababo nta kintu baba bagwanira kuri iyi si, nta kintu baba bamaranira nk'uko abandi bantu dusigaye tuba tugwanira buri kimwe cyose. Ababo biberaho nyine babona ko ubuzima bakwiriye kububaho bashimishijwe n'ibyiza kamere, ibidukikije, ibihumeka, ibiguruka, imisozi, amazi, imigezi n'amashyamba. Ibyo byose kubireba ubwabyo bikaba nk'ibiryo bya roho. Aba bantu bakiberaho gutyo mu mutuzo mwinshi cyane, kuko ni abantu baba barabashije kurenga iyi mitekerereze y'abantu isanzwe. Abantu basanzwe dutekereza mu buryo nyine busanzwe, aho tuba dutekereza ibintu byose mu buryo bufatika, ariko abangaba bageze kuri uru rwego rw'abamonke bamedita, aba baba bararenze icyo kigero cyo gutekereza ibi bisanzwe, baba bararenze umwuka w'ibifatika, bageze kure cyane mu by'imitekerereze, bararenze ibi bintu twese duha agaciro by'ibifatika by'ubukungu bwo ku isi. Buddha nawe n'umwe muri bo, nawe yabashije kubona ko mu by'ukuri nta mpamvu yo kwirirwa twirukanga ku bintu nk'aho tutazapfa, ahubwo ibintu by'agaciro gakomeye mu buzima ari ibintu utabonera n'igiciro nyine cy'amafaranga wabyishyura, nk'uko abandi tuba tugereranya ibintu byose tukabibarira mu mafaranga, ariko ababo icyo kigero baba barakirenze. Buddha yigeze kumara iminsi 49 yicaye munsi y'igiti, amara ijoro n'amanywa amedita, atekereza, yinjiza umwuka usohora. Ibi byose biri mu byamubashishije kugera ku gisubizo cya nyuma. Igisubizo cya nyuma rero n'ubundi cyose gikubiye muri iyi nkuru y'ubuzima bwe, nk'uko twagiye tubibabwira. Yagiye ahangana n'imbaraga mbi z'amadayimoni. Rya dayimoni ryitwaga Mara, iri ryahoraga rimutera mu ntekerezo ze ubwo yabaga medita, kugira ngo rimukure ku kigenderwa cyiwe, ngo rimuteshe umutwe, rimusterese, ariko nawe ntabwo yigize ariha umwanya mu buzima bwe, ahubwo we yitaye ku mutuzo we, atsinda amadayimoni. Bivuze ko meditasiyo iyo igeze ku rwego rwo hejuru ubona amadayimoni, ariko ukabasha no kuyatsinda, kuko nawe uba ugeze ku rwego rwo kumurikirwa. Iyi ni imyumvire ya Buddhiste. Buddha Gautama yasobanuye ko buri kimwe mu buzima ari ikintu kiba kiri temporary. Buri kimwe mu buzima ntabwo gihoraho. Amarangamutima ufite abe meza abe mabi ntabwo ahoraho. Urukundo urimo rube rwiza rube rubi ntabwo ruhoraho. Ubutunzi ufite bube bwinshi bube buke ntabwo buhoraho. Ikintu cyose ufite nyine we ntabwo yabonaga ko ikintu nyine mu buzima wagira ngo wumve ko buri kimwe cyose kikubayo ari ikintu kizahoraho, kibe cyiza kibe kibi, kiba kizatambuka, ubuzima bugakomeza. Uyu mugabo yavumbuye byinshi cyane bishingiye mu gutekereza ndetse no kwita ku myumvire yiwe. Gautama imyumvire ye yarakwirakwiye cyane, kuva mu Buhinde, mu Bushinwa, Nepal, Ubuhinde, China, Thailand, amajyepfo ya Aziya. Aba bose bakurikiye imyumvire ye, aho yanyuraga hose yagendaga abona abigishwa
babashaga kuba bumva imyumvire ye ndetse n'uburyo ibintu abikora, bakavuga bati uyu mugabo abayeho ubuzima bwiza butarimo ibi byacu byo kwirirwa duhaza turwana intambara zimwe zigaragara izitagaragara, izo zose ariko n'ubundi zikadukubita hasi. Igisubizo kiri muri wowe ubwawe, kwicara ugatuza ugatekereza neza, ukamedita, kinjiza umwuka ukawusohora, hanyuma ukabona agakiza k'Imana. Uyu mugabo yari yaramurikiwe, Gautama. Reka turebe amaherezo y'ubuzima bwa Buddha. Ese ubuzima bwe bwa nyuma yabaye hate? Ese niriye nuwe murage yasize? Ese niki nayaye masomo byibuze abiri y'ingenzi wasigarana mu nyigisho za Buddha, za Buddhiste, cyangwa se wasigarana ku buzima bw'uyu mugabo Gautama Siddhartha? Uyu mugabo mu mibereho ye cyangwa se mu buzima bwe bwa nyuma, ubwo yari agiye gupfa cyangwa se ubwo yari arwaye ageze mu izabukuru, yari akikijwe n'inshuti ze, abantu be ba hafi bamukikije. Bivugwa ko yapfuye neza, urupfu rwiza nyine, urupfu rumwe bavuga ngo ni urupfu rwiza, ubwo umuntu aryama agasinzira nyine akitaba Imana, cyangwa se akaryamira ukuboko kw'abagabo nk'uko mu Rwanda tubyita. Reka turebe byinshi mu rugendo rwe rwa nyuma kuri iyi si. Siddhartha Gautama, abantu be ba hafi bari bamukikije, abumva bategana amatwi imyumvire ye, ndetse na buri kimwe cyose yavugaga, buri jambo ryose yasize ryari inkomezi, kandi yapfuye mu rupfu rwiza, nta kintu yicuza, ndetse asiga n'umurage ukomeye cyane, dore ko kugeza na n'izi saha hari abantu benshi bagikurikiza imyumvire ye ndetse n'inyigisho ze, benshi cyane hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye, nk'uko twanabirebeye hamwe. Mu rugendo yakoreye ahitwa Kushinangar, aho ni ahantu yakoreye urugendo rwe mu gice cy'Ubuhinde bw'ubu ngubu. Aho naho yahahuriye n'abantu benshi cyane bamufashije kugira cyangwa se batumye akomeza gukwirakwiza inyigisho ze mu buryo bwo guhumeka. Mu kuvuka ke ka nyuma, amagambo ya nyuma uyu mugabo yavuze bya Nepal, mu bice by'amajyepfo ya Aziya, agenda akwirakwiza za nyigisho ziwe, ndetse buri kimwe cyose yagitekerezaga mu buryo butari permanent, nka kumwe umuntu ashobora guhura n'ibibazo akibwira ko ibyo bibazo ari kamara. Buri kimwe cyose muri ubu buzima kiraza kigatambuka kikagenda. Uyu bamwita Siddhartha Gautama cyangwa se Buddha. Hari amagambo yavuze mu kuvuka ke ka nyuma, ayo niyo tugiye gusatira ndetse tugana no ku musozo. Nkushimira wowe ugeze ahangaha ukireba iyi video, uri umuntu umugabo cyane, ukande na like, kuko ntabwo wagera ahangaha utarakunda iyi video. Ndabizi ko Buddha Gautama afite amasomo akomeye cyane. Yageze mu duce bita Kushinangar, mu dusisiro two mu Buhinde, ahitwa Tunda Blacksmith. Aho hose ni ahantu uyu mugabo yagiye akomeza atembera mu bihe bye bya nyuma, ndetse uyu mugabo mu gutuza kwe, ibyo byose biri mu byahesheje amahoro imyumvire n'imitekerereze ye. Ubu ni ubuzima bwari bushingiye ku kintu bita Buddhiste. Uburibwe buturutse ku burwayi, ibyo nabyo ni ibintu yabonye ko ari ibintu biza bikagenda, nk'uko twabibonye ko kare hari umuntu wigeze kumuha amata akamugwa nabi, ariko ibyo nabyo yize kubana nabyo, ndetse yiga ko nabyo ari ibintu bibaho. Nawe mu buzima, niba urwaye, ufite uwawe urwaye, ubabajwe n'umubiri, ukwiye kumenya ko nyine atari ibintu kamara bizahoraho, ari ibintu biza bigatambuka, ubuzima bugakomeza. Uyu mugabo yize ko umubiri ushobora kuvutenguha, umubiri wavutenguha,
ariko ikintu kitazagutenguha ni imitekerereze yawe mu gihe ikomeye. Amahoro yo mu mutima, iki ni ikintu uyu mugabo yahaga agaciro gakomeye cyane, nk'uko no mu Rwanda ubu usanga abantu benshi bavuga ngo amahoro yo mu mutima niyo ya mbere, amahoro yo mu mutima niyo ya mbere. Buda nawe ibi bintu nuko yabyumvaga, yizeraga ko mu by'ukuri amahoro yo mu mutima ari ikintu kidasanzwe buri muntu wese aba akwiriye kurwanira, kuko ibigutesha umutwe biba bigukikije biri buri hamwe, ariko iyo ukomeye mu mutima, mu myumvire, mu mitekerereze yawe ukomeye, ibyo byose ni ibintu bishobora gutuma ubaho neza, nta kintu na kimwe kiri kukunyeganyeza uko cyiboneye. Ibi byose ni ibintu yagiyeho agaciro mu buryo budasanzwe. Uyu ni umwe mu bantu bazanye ikintu kijyanye no kwiribera, liberation, kwisanzura, kutabaho hari ikintu wumva kikuzitiye cy'imipaka. Iyi si nyine twarayihawe ngo tuyigenge, ugomba kubaho nyine nta kintu na kimwe kigushyiriyeho imipaka. Nabo ni umwe mu bantu bavugaga ko ibintu bijyanye n'ubucakara ari ibintu bibi cyane, ari ibintu mu by'ukuri umuntu atagakwiriye guhura nabyo, kuko ubucakara ngo nicyo kintu cya mbere gishobora gutuma ubaho mu buzima budafite intego hano kuri iyi si. Uyu mugabo yapfuye akikijwe, cyangwa se yaryamiye ukuboko kw'abagabo, akikije n'inshuti ze, abo mu muryango we ba hafi, inshuti ze, abo bose bari bamukikije, ndetse aryamira ukuboko kw'abagabo neza. Ndetse ntabwo byarangiriye aho, kuko imyumvire n'imyigishirize ye n'ibigwi bye, ibyo byose byatumye abantu benshi na n'ubu ngubu dukomeza kumukurikira no kumuvuga, kuvuga ibitabo bye, ku masomo ye, ibitabo byanditswe nyuma y'urupfu rwe, ndetse no kuvuga ku kijyanye n'imyemerere yazanye na n'ubu ikiyobokwa n'abantu benshi cyane ku isi. Siddhartha Gautama, ese isomo ryagufashije ni irihe? Ndizera iki kiganiro mu by'ukuri ubashije kumenya imitekerereze no kumva uwo Buda yari we, Buda, ndetse aho imyemerere ya Buddhiste yaturutse, ubashije kumenya uburyo urugendo rwe rwatangiye yibera ibwami, ubashije kumenya uburyo yatangiye meditation, uburyo yarwanye n'amadayimoni, idayimoni ryitwaga Mara rimutera ariko kabasha kuritsinda. Ubashije kumenya uburyo uyu mugabo yabashije gushinga iyi myumvire, ndetse na n'ubu ikaba igifasha abandi bantu benshi cyane hirya no hino ku isi mu byitwa Buddhiste. Ntabwo byari bisanzwe, yari amateka atangaje, ariko yasize abantu benshi cyane bakurikiye imyumvire y'uyu mugabo. Bamwita Siddhartha Gautama. Nyuma uyu mugabo yaritahiye nyine, na n'ubu ngubu tukaba turi kumuvugaho bitewe n'uko nyine mu masomo yasize ariyo natwe twagiye tugarukaho, no mu buzima mu byo yagiye asiga avuze, ibyo byose ari nabyo nyine natwe twagiye tugarukaho mu ncamake. Ndabashimiye cyane, njye nitwa Mr. Sam. Ukeneye kumva n'ibindi biganiro byinshi byiza bivuga ku mateka y'abantu, ahangaha twe dufata igitabo tukakigusomera, ahangaha tugisoma mu ncamake nyine. Urabona ko video ntabwo ari ndende cyane, tugisoma mu ncamake, ariko ukabasha kugira byibuze amasomo y'ingenzi wumva, cyangwa se ikintu umenya muri iyo nyandiko uwo muntu yarashatse kuvuga. Ndabashimiye cyane, duhuriye mu bindi biganiro biri imbere. Njye nitwa Mr. Sam.